andatu ukuri no shuro aba big energy Yago TV shall representing turashaka 1M subscribers very soon mureke tubikore kubera ko bakomeje kudutega imitego imana ikayiturenza ikayidusimbutsa bakatwifuriza gufungwa imana ikabiturenza bakatwifuriza gupfa ariko kubera ko imana dufite umugambi ntibikunde by the way imana dufite umugambi sinzi impamvu ariko mutabibona abantu mwese mushaka kugirira nabi zina Yago mu byukuri nje nta kibazo mbafiteho nta n'umuntu mfitanye nawe beef ndagira ngo mbamenyeshe ko rwose nta nakantu kakadomo kakabazo mfitanye nawe ahubwo mwebwe mumfiteho ibibazo nimwebwe mumfiteho ibibazo nje nta kibazo mbafiteho abirwa abantuka abirwa bavuga ko ngo bandongoye mu kibuno abirwa bavuga ko ngo ngurumugira uranyishe nga byo byabwenge biranyishe abirwa bavuga ngo mfite depression abirwa bavuga ngo agahenda gakabije ngo abanyegere ngo bambe hafi ngo bamfate abirwa nta kibazo na kimwe mbafiteho kabisa abirwa bakora ama space ngo Yago ni umuntu mubi ngo Yago ni umwicanyi Yago ni shitani Yago arasamba nyabagore Yago yica abagore yagagira gute nta kibazo na kimwe mbafiteho narababariye umwami Yesu we arabizi ko nabababariye wonyesha kubivuga gutya makavuga ngo Yago arimo wenda arabeshye no umwami Yesu kumenya umwami Yesu ni byiza cyane kumenya Yesu ni byiza cyane ubwo umuntu urimo akora kino kiganiro nkabangeza aho hanwe ndakumva ntibirimo kumuryohera urihangana ngewe ndimo ndavuga ibyo na testinzeho nagezeho nabonye na Jesus is no umuntu se ndavuga ngo ni umuntu ni ayayayayaya kumenya Yesu ni byiza sana niyo mpamvu umuntu wamenye Yesu hari igihe abagaragara nk'umuntu utuzuye imbere yabumva buzuye rero kamba urugero mujye mureba nk'iyo media posting utuntu tujyanye na Jesus amaze iminsi postinga kuri Twitter iposting utuntu nyine utu quotes amagambo y'ubwenge afite ahantu ahurira na Jesus muzajye mugenda murebe ntihaburamo nka commentaire nk'eshatu mbi nyine ubona ko ibyo bintu media yavuze hari umuntu bibabaje kandi mu byukuri ntiyivuze media ntiyivuze yivugiye umuntu witwa Yesu yivugiye Yesu mwami w'abami ariko ugahita umutuka nawe niba ugeze hano abantu rero kumva birakomeye ukumva nta gushaka kubyumva ushobora guhita ukomeza ariko ngiye nimo ndavuga ibintu nabonye Yesu arakora kandi Yesu ni muzima nawe nakwifuriza kumumenya sinzi uko wizera sinzi imyizerere yawe ariko nakwifuriza kumenya Yesu umenya Yesu hari ikintu kizahinduka ku buzima bwawe reka twikomereze ubwo icyo gihe rero igitaramo byabaye ngombwa ko kitabaye sere n'abasubiza ibiceri ndabashimira cyane ndakomeza urugendo 2021 ariko mwibuke ko nanone nari mfite inzozi zo kuzakora umuziki uko mbyumva nuko mbishaka kuko nakundaga umuziki kandi uyu munsi ndacyawukunda mbonewe no kumenyesha abantu batekereza ko nshobora guhagarika umuziki kubera ko bavuze ntabwo bizigera bibaho ariko mbona nababwiye ngo nta kibazo mfitanye namwe ahubwo mwebwe mumfite ikibazo abantu bake bumva ndirimba nabi abantu bake bumva bansebya bavuga banshyiraho ibirego bagira gute bumva ngo bafite ngo gahunda yo kumpagarika mu muziki ngo ngomba kureka kuririmba buri ngo niko diri meze kuko ni mubireba neza nkiri kuri YouTube ntaga ibirego nari mfite ndi umu YouTuber ari byo birego nagize mbaye umuhanzi no byahise bihinduka natangiye kumvikana nk'umuntu utera amada ntangira kumvikana nk'umusore nguri codinga ngabantu urubyo byose ni ibintu bagiye banshyiraho ngo ntangira kumvikana nk'umuntu wishwe n'ibyo byabwenge kubera music rero ndajya mbamenyeshe ko ntabwo nkora music kubera mwavuze cyangwa mutavuze I will never stop making music n'ikimenyimenyi nko mu cyumweru kimwe ngiye gusohora indirimbo kubatamo ako si cyumweru kimwe kirageramo ngiye kubaha indirimbo ngiye kubabwira izina ry'indirimbo nacyo bitwaye rwose ngiye wibyange biri freestyle ngiye kuba nteguje aba big energy mwese ngiye kubaha indirimbo yitwa ibyo birabareba
Ibyo Ibyo birabareba. Nge umva nta muntu numwe ufitanye nawe ikibazo, nta muntu ufitanye nawe beef muri showbiz, nta muntu ufitanye nawe beef mu bantu bo mu Rwanda, nta muntu ufitanye beef numwe nawe. Ahubwo abantu mwebwe mumfiteho beef. Mumfiteho inyama. Mumfiteho bife. Anu abantu mwebwe mumfiteho bife. Ariko se izo bife mubona kera ngo njye none ikintu kiba kinatangaje bro kuva navuka unyumve neza mane nabwo ari ugucezinga cloud nabwo ndaryaho beef hehehehe